Yesi bakunze kumva ifusho turabashuhuje tubaha ikaze mu biganiro byacu kuri uyu munsi wa none rero tugiye kubagezaho inkuru idasanzwe nk'uko mubizi hari itangwa ku bayobozi cyangwa se ku banyamashingabikorwa b'utugari mu turere dutandukanye tw'u Rwanda kuri uyu munsi wa none rero akarere gatahiwe ni akarere ka Nyaruguru aha barimo baratwereka amakampani atatu yazanye amamoto kwereka kugira ngo ushima asasinye na kampani mamuhe moto ariko babifashijwemo n'akarere aha harimo kampani ya Hauju kampani ya Boxer y'Abahinde na kampani ya King Lion nk'uko bigaragara ku mato atandukanye hari Hauju Boxer y'Abahinde hakaza na King Lion y'Abashinwa kampani eshatu ariko hakaza n'indi ya Yamaha cyangwa se iyi imenyereye kuri ziriya moto za Ages zikata ziba kampani enye zirimo zikora ipiganwa aho buri munyamabanga nshingwabikorwa w'akagari azahitamo moto ashaka agashya ka Nyaruguru nuko batangaza ko mu kwezi kwa karindwi abasedo cyangwa se ba sosho nabo bazahabwa moto bakunze kumva ofisho rero umuntu ashaka yashimira Leta y'u Rwanda kintu gikorwa cyiza kizafasha mu bikorwa bitandukanye cyangwa se mu iterambere ry'akagari muri rusange umwe mu banyamabanga nshingwabikorwa w'akagari twaganiriye utarashatse gutangaza izina rye yadutangarije muri aya magambo agira ati iki ni igikorwa kirenze kuba moto nk'ikinyabiziga natwe duhawe kizadufasha cyane mu murenge urabona ko kenshi duhana n'igihugu cy'u Burundi imbibi dusabwa ibintu byinshi nk'uko turwanya magendu kugenzura ibyambu n'ibindi wasanga umurenge utanga amafaranga menshi ngo tugenzure ibyambu bitatu kandi ugasanga ugenzuye nka kimwe ku munsi ariko niba tubonye ibikoresho bya moto bizatwora cyane gusura ibyambu bitatu ku munsi umwe tumwe mu turere tumaze gutanga moto harimo akarere ka Nyanza akarere ka Nyanza ubusanzwe ni kamwe mu turere umunani tugize intara y'amajyepfo kagizwe n'imirenge icumi utugari 51 n'imidugudu 420 kakaba gatuwe n'abaturage 323,719 719 bari mu ngo 77,000 512 hakurikijwe ibarura rusange ry'abaturage n'imiturire ryo mu mwaka 2022 kandi karere katanze moto ni akarere ka Gisagara kagizwe n'imirenge 13 utugari 59 akandi karere kahawe moto ni akarere ka Nyamasheke agatahiwe rero ni akarere ka Nyaruguru kagizwe n'imirenge 14 utugari 72 kandi twizeye tudashidikanya ko Leta y'Ubumwe izakomeza kugenda ifasha uturere gushyikiriza moto abanyamabanga nshingwabikorwa b'utugari ubwo akarere ka Gisagara katangaga moto guverineri w'intara y'amajyepfo Alice Kayitesi yafashije mu gushyikiriza moto ba Gitifu ubwo bakiraga izi moto umuyobozi w'akarere ka Gisagara Jerome Rutaburingoga yibukije ko niba bafashije kugira moto bose bafite inshingano zo gufasha n'abo bayobora kuva ku rwego rwo hasi bakagera ku rwego rwo hejuru mu bijyanye n'ubukungu yashyize ati niba wagendaga n'amaguru cyangwa se ukagenda n'igare ntago byangana na moto bivuze ngo aho uri hose umuturage aragukeneye ugomba kumugeraho ikindi usabwa ni ukumuteza imbere niba wazamutse mu ntera kuki wowe utateza imbere abo ushinzwe inyuma kihutisha serivisi baha abo bayobora nabyo abaturage bo mu karere ka Gisagara babitezeho
Jean Damascene Gahamanyi utuye mu murenge wa Nyanza agira ati hari igihe atabazaga gitifu na ninjoro aho kumwe hari igihe batabaza gitifu mu masaha ya ninjoro naho bamutabarije ari kure kugera ku muturage wagize ikibazo bikamugora ariko noneho igihe azaba afite moto azatabara vuba ba gitifu b'utugari ba Gisagara bafashijwe kugura moto zabunganira mu kazi Dansire Mukantwari w'Indora nawe ati gitifu araza kujya abasha kugera aho akenewe byihuse natwe abaturage bizadufasha ba gitifu bishimye ko imvugo y'umukuru w'igihugu yabaye ingiro nyuma y'igihe abasezeranyije inyunganirangendo kandi ngo benshi muri bo bamaze kubona impushya zo kuzitwara kuko bari barabyiteguye Chantal Uwimana uyobora akagari ka Muyira mu murenge wa Kibirizi ati kubera ko tuzi ko icyo yavuze agisohoza twihutiye gushaka ibyangombwa ubu za perimi tuzibitseho akarere ka Gisagara mu kwezi kwa gatanu ku mwaka ushize batubwiye ko bazaduha moto n'abari batarabona za perimi batangira kuzishakisha ibi ariko ntibyabujije ukuriye polisi mu ntara y'amajyepfo kwibutsa ko bahawe moto ariko badahawe impushya zo kuzitwara bityo abatazifite bakaba basabwa kuzazikorera kandi ngo bazafasha kwihutisha ko bakora ibizamini ibi ni kugira ngo bazabashe vuba kujya bitwara batarinze guhora bashaka ababatwara izi moto bazihawe n'ibyangombwa ndetse n'ubwishingizi bw'igihe cy'umwaka Yes, bakunze kumwumva ufushore reka dufungira hano inkuru yacu dushimire ture dukomeje gutera intambwe dushyikiriza ba moto dushyikiriza moto abanyamahanga nshingwabikorwa gutuga murakoze cyane hasta la vista